Soma kenshi muri Matayo 16 umurongo wa 18. Nimukunda dusomere. Nanjye ndakubwira nti uri Petero kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Amen. Alleluya. Amagambo n'amagambo akomeye ubwitorero ry'Imana. Amen. Nanze kutangira hariya bari muri Kayisariya ngo Filipo, sibyo? Umugi uri hafi y'umusozi Carmel. Amen. Hanyuma akabaza abantu bavuga ko ninde, sibyo? Hanyuma Petero niwe yaje kuvuga uri Kristo umwana w'Imana nzima. Umwami Yesu aravuga ngo Petero Simoni mwene Yona ntabwo ari ubwenge bw'inyama n'amaraso byaguhishuriye ibyo, ni Data wo mu ijuru. Urahe ndavuga ngo uri rutare, urwo rutare nzubakaho itorero ryanjye, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Ano magambo akomeye cyane, aya magambo akomeye cyane y'urufatiro kuri izi nyigisho turiho turiga, ni gute twaba itorero rigenda rinesha si umwijima. Ni gute iri jambo ukwiye kuba urisobanukiwe. Amen. Twabonye ko mu rurimi rwakoreshejwe, amen, harimo ukuri utasanga mu zindi ndimi zagiye zisobanurwa muri Bibiliya ziva mu rurimi rwa mbere. Amen. Murabizi ko isano rishya ryanditswe mu Kigiriki. Aleluya. Ariko Yesu yakoreshaga Igiheburayo kivanze n'Ikiyarameya. Amen. Hanyuma ab'umukara yakoresheje kwandika ibitabo biri mu isano rishya bavanye muri izo ndimi Giheburayo n'Ikiyarameya cyakoreshwaga, noneho bishyirwa mu Kigiriki kuko ni rwo rurimi rwakoreshwaga mu isi yose y'Abaroma. Ikilatini cy'Abaroma cyakoreshwa muri administration, rwa rurimi rukoreshwa muri leta, muri leta administration, imiyoborere, imitegekere y'Abaroma. Ariko ururimi rwavugwaga ku isi yose icyo gihe ururimi rw'Abagiriki. Urumva impamvu isano rishya yashyize mu Kigiriki? Kuko ikilatini cyari icy'abantu mu mabiro, ariko ururimi bavuga hariya ku isi yose wataza kumenya iki? Ikigiriki. Ni nk'uko ubu umenya Icyongereza, sibyo? Nicyo kidomina isi. Ushobora kugenda ukidebruya mu bihugu bitari bike. Rero ururimi rero rw'icyo gihe rwakoreshwaga cyari Ikigiriki. Niyo mpamvu Imana yashyize ko ijambo ryayo rishyirwa mu rurimi ruvugwa ku isi yose. Amen. Noneho mu Kigiriki byasobanuwe gute? Yesu yabwiye iki Petero? Yaramubwiye ngo uri Petros. Mu Kigiriki Petros ni ibuye. Yaramubwiye ngo uri Petros, ibuye. Hanyuma ngo kuri Petra zubakaho itorero ryanjye, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Mu Kigiriki Petros ni ibuye, Petra ni urutare. Hanyuma ngo Petros Imana yamujujemo guhishura uri Petra. Abyumvise? Uri Petros cyangwa Sefas. Uri Petros, uri Petra, zubakaho itorero ryanjye. Ntabwo itorero rizubaka kuri Petros. We ni umuntu. Ahubwo rizubaka kuri Petra, uwo Petros yatuye. Uri Kristo, umwana w'Imana zima. Ibyo mubimenye. Amen. None ngo amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Bisobanura iki? Ibi twarabyize inshuro nyinshi, bitujyana mu isano rya kera
mwitabu chitangiriro agati ibyimana yavuganye na Abrahamu ariya ku musozi Moriya agiye gutanga umwana we Isaka anyuma Imana ikamuha igishimbura Isaka kuko yumva Imana Yisikobu yari hafi kumutamba anyuma Imana yamuti sigaho Abrahamu ko menye ko unkunda amen Imana itimwereka iki sekurume y'intama ifashe mu bihuru mahembe niyo yasimbuye Isaka ahita amubwira amagambo ati ko wanyumviye ntunyime umwana wawe kinege no kugumugisha zagumugisha ngo amahanga yose azayagumugisha muri wowe no mu rubyaro rwawe kandi ngo urubyaro rwawe ruzahindura amarembo y'ababisha aha niho Yesu yagarutse araragaruka kubyo yabwiye Abraham ko ari aje kubisoza bango itorero rya Kristo rikwiye guhagarara kuri Petra kuri Kristo umwana w'Imana zima niko rufatira rwo kwizera nyako hanyuma niba abizerwa kuri Petra kuri Yesu Kristo ngo amarembo y'ikuzimu nazashobora bene iyo torero amarembo y'ikuzimu niki muri Bibiliya amarembo ni symbole ya autorite na pouvoir nuvuga ngo amarembo ni ubutware nuvuga ngo ubutware bw'ikuzimu ntibuzashobora itorero igihe cyose ryubatse kuri Yesu Kristo amen les portes posséder les portes bise kuvuga ngo imigi yo mu sano rya kera imigi myinshi muri abihugu yari fiti nkike hanyuma abantu ntago banyuragaho bashaka banyuraga ku marembo abantu n'ibintu byanyuraga kuma marembo hagera ninjoro nimugoro bakayafunga akarindwa n'abarinzi nimuvuga ngo rero umuntu igihugu cyangwa ingabo zikindi gihugu kugira ngo zifate umurwa zabanza gufata amarembo kuko nizifata amarembo ziba zifashe abo muri uwo mudugudu nabo muri uwo murwa kuko mubujije uruja n'uruza rw'abantu n'ibintu ingaruka niyihe nubwo mutabasangamo inzara irabica alors posséder les portes d'une cité c'est en fait vaincre la cité kugira ngo amarembo uvuge ko yafashe uba ufite insinzi kuri abo bantu baba muri uwo murwa manishimwe none hano ngo itoro rya Kristo ngo amarembo y'ikuzimu ntazarishobora bivuga ngo rero Satani ntazigera adufata mpiri ntazadushobora amen ahubwo tuye tuzagenda mu bwami bwe dufate amarembo tumubuze amahwemo tumubuze muvuma liberté de mouvement tumubuze kwishira akizana nitwege tugiye kumubuza kwishira no kwizana ntabwo ari we iyo niyo reality manishimwe nicyo iri jambo kwegukira amarembo yababisha ababisha bawe ni wowe ukwiye uyawuti ndaba ku marembo yaje mu kinyo posséder le pot de l'ennemi ukwiye kwigarura amarembo y'ababisha amen tu dois posséder les portes de tes ennemis amarembo y'ababisha ni wowe ukwiye kuba uyafite ubutware ukababuza amahwemo kwinjira no gusohoka manishi haleluya none itorero une église conquérante a conquering church itororo rigena rinesha nirimeze gute icyambere babonye ko ikwiye kuba ribaho koramu deo kuba imbere ye imana uje cyane kuba imbere y'abantu kwinsinzira imbere y'imana amen hanyuma icyakabiri twabonye ko
rikwiye kumenya isezerano ryaryo ko rikwiye no ari verbe hari ari ari nshinga hari ya musano rya kera posséder tugende mu itangiriro 22 ari nshinga hano bakoresha kinyarwanda guhindura da eske abikigi barazi iyo bivuga amen 22 mwageze 17 itangiriro 22:17 yuko no kuguha umugisha nzaguha umugisha no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru kandi ruhwane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja kandi ruzahindura amarembo y'abisha barwo amen ruzahindura amarembo y'ababisha dire posséder amen posséder nuva mu bisanzwe Satani nta bubasha yakagize itoro ry'Imana nta butware yakagize ku buzima bwagize itorero ariko kubera yuko ari ibintu bisabwa tudakora usanga Satani niwe adufiteho ubutware iri isezerano ry'itorero ngo urubyaro rwawe Abagalatiya batubwiye ngo Kristo ni urubyaro rwa Abraham kandi itorero n'umubiri wa Kristo vango Kristo mu itorero rye afite ubutware bwo guhindura amarembo y'abanzi be ari we Satani n'abadayimoni be abanzi ba Kristo nibo banzi b'itorero ariko itorero rigenda riba secularize rw'ubuki itorero rigenda riba secular rigenda rishushanya n'isi none akaba perte de puissance imbaraga z'itorero zigenda zitakara kuko abagize itorero bagenda bishushanya n'isi nibiriya twize ku cyumwererega kriteri z'isi nizo ziyobora abantu mu itorero wayibonye imbaraga abise aho bazishakira abantu bari mu itorero niho bazishakira nimenyana na kana kanzakomera ibandaho abisi no mutoro nabo bakabikurikira bayumvise kajya guhakirizwa mbere y'abantu washaka gukomera kuvuga ngo abisi uko bagenza ibyabo itoro benshi mu itoro rya Kristo barabyiganye cyangwa si kubyigana ahubwo baraje mu itoro aribyo bakora ntibabireka ntibamenya ko babaye ibyaremwe bishya nyamenya ko bahinduye ubwami nyamenya ko bahinduye databuja nyamenya ko bahinduye imana ko mbere imana y'ikigiye niyo ari imana yabo satani none bamenya ko ni imana bahinduye ils ont changé de dieu ça le savoir ukizwa rwa no kuhindura no kuva ku mana zisi kaza ku mana nzima niko ukizwa amen haleluya birumvikana Yo ni ibintu très important. Tubimenya tubimenya tutarakizwa twari dufite imana zindi z'inyamahanga amafaranga ikabima ikabimana nuko utabujya mu bintu by'abapfumu n'ibiki n'iki byose ukagirwa imana ushira mu nzu yawe niki nimba utafite Yesu ari izindi mana zikubase dishobora kuba ari imana z'ibintu ni ikintu cyose ushyira mu byiringiro byawe n'umuntu ashobora kuba imana kuri wowe ikintu cyose gifite umwanya wa mbere muri wowe kinduka imana yawe niyo mpamvu iriya teko rya mbere mukundisha imana umutima wanyu ubwenge bwanyu bwose n'ibindi bivuga ngo rero ikintu cyose gifite umwanya wa mbere umuntu yinduka imana ye ukizwa ni ukuva kuri izo mana zose lisite yazo ni ndende ntitwayirangiza noneho ukamenya ko wagarukiye
cyangwa wahindukira imana nzima kimura izindi mana abisirayeli kwari kuzimura physiquement bari bazifite ariko ubu c'est spirituel ibintu byose byafashe umwanya w'imana mutima wawe niyo mpamvu rero abantu benshi mu itorero nta ntsinzi ya Yesu victoire ya Yesu nayo bazi ko ntabwo bazi nihe bavana victoire kuko baracyabaho mu migenzereze y'isi ntabwo bigeze bava mu buzima bw'isi baracyakurikira filozofi y'isi baracyagenda uko isi igenda ina agaciro z'isi nizo zikirinda agaciro zabo baracyatinya abantu baracyatinya ibintu byose byo mu isi bitinyisha nuva mu ijambo rimwe nuko byitwa ngo bari mu itorero ngo barasenga ariko ntago bigeze bahinduka by'ukuri muri bo ngo bace imigozi ibahuza n'ubuzima bwa kera niyo mpamvu rero buzima buri victorious ntago bazi rero amarembo y'ikuzimu yumvise ubutware bw'iku ikuzimu none se twabudefinisa gute ubutware bw'ikuzimu ni iki amarembo y'ikuzimu twayumvise ni ubutware bw'ikuzimu none ubutware bw'ikuzimu bumeze gute niba kubaza ngo usobanure ubutware bw'ikuzimu waba usobanura gute abarozi b'ukuri apara abandi bakangisha abantu kandi bataroga igara abantu bataranaroga bakavuga ngo ngoza kuroga ariko nta bashobora no kwica ni pusi ni injango ariko rero n'abaruzi b'ukuri none imbaraga zikoresha abaruzi ni izihe imbaraga zitwa amarembo y'iku ikuzi la porte des ennemis ano Yesu nti mukunda gusomera hariya muri Matayo twari turi 16 murebe difference murebe aho bitandukanye mufate itangiriro 22:17 Matayo 16:18 alors on va comparer ça murebe aho bihuriye n'akantu kaba katandukanye nange ndakubwira nti uri Petero kandi nzubaka itoro ryanjye kuri urwo rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora ibi twabyumvise tugende mu itangiriro 22:17 yuko no kuguha umugisha nzaguha umugisha no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhane n'inyenyeri zo mu ijuru kandi ruhane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja kandi ruzahindura amarembo y'ababisha barwo amen abyumvise inyarwanda na difference mubona Je te bénirai et je multiplierai ta postérité, comme les étoiles du ciel et comme le sable qui est sur le bord de la mer. Et ta postérité possédera la porte de ses ennemis. Mouboumge. Irembo. Urugyago waluza hindura. Irembo. Yabawisha. Ba. Bari hanyuma Yesu avuze iki irembo yahinduye amarembo umva ko ari ubusa ariya mu kinyarwanda nta difference yari comme toujours la porte les portes amen umviriza yasezerano imana ihaye Abrahamu n'urubyaro rwe ariwe Kristo maze umenye ko urubyaro ruvugwa hano ni Kristo muri hariya mu itangiriro sibyo urubyaro ruvugwa hariya ni Kristo turajya muri Galatiya Pawulo ahishura y'urwo rubyaro amen
gatatu cumi na gatandatu bagace gatatu cumi na gatandatu nuko rero ibyasezeranijwe byasezeranirijwe Aburahamu n'urubyaro rwe nyamara Imana ntirakavuga iti imbyaro nk'ukuvuga benshi ahubwo iti n'urubyaro rwawe nk'ukuvuga umwe ari we Kristo aha ni Kristo amen ni Kristo azahindura irembo ry'ababishabe abo ni mu isezerano rya kera itangiriro makumyabiri cumi na karindwi none Kristo amaze kuza dore uko yavuze ngo uri rutare kuri urwo rutare nzubakaho itorero ryanjye ama ntibikiri irembo amarembo y'ikuzimu ntazarishobora bivuga ngo hariya mu isezerano rya kera ni mu bumwe kuko ni la puissance de Satan muri unicité bivuga ngo ni ubutware bwa Satani mu bumwe ubutware bwa Satani ariko Satani rero afite ubwami kandi ubwami bufite abakozi be benshi none Yesu explicite aragaragaje yuko itorero riza rifite affaire n'abanzi uburyo bwose bwo mu bwami bwa Satani kuvuga ngo ni puissance ya Satan mu bumwe ariko muri action rero yo gukora izaba ifite uburyo bwinshi bwo gukora puissance ya sorcellerie imbaraga sorcellerie c'est quoi ubupfumu imbaraga z'ubupfumu iyo ni manifestation imwe irembo puissance ya magie nko muri Efeso harimo daimoni wa magie iyo ni puissance irembo puissance de mort imbaraga z'urupfu rupfu agakurikira igihe cyose akisida pa ukamanika wikiza nyuma y'icyumweru yindi kaza murabibona ibintu nk'ibyo bigenda bigushakisha kutwara mu rupfu iyo ni irembo rimwe muri ya marembo amen puissance y'ubukene imbaraga z'ubukene ugakora nk'abandi ukabwira ibyo byose ariko ubukene karande akomeza gutondaho iyo ni irembo okay amen puissance ya divination imbaraga zo kuragura okay iyo ni irembo puissance ya médiumnité gushika guhamagara umwuka w'umuntu akawutwara okay cyangwa kuvugana n'abapfuye ngo ubavanemo information uyihe abazima nkuko Sawuli yagiye gushika Samuel esprit urabona ibyo byose izo mbaraga zitandukanye Satani akoresha na marembo ibyo rero nibyo bizahangana n'itorero wayibise nta contradiction iriho hagati ya Genèse 22:17 na Matthieu 16:18 gusa 16:18 iri explicité nivuga ngo iratwikuruwe tumenye imikorere ya Satani la puissance de séduction imbaraga za Satani akoresha mu kushuka no kuresha umuntu akamwereka ibintu kuma mwishemo umutego ibyo byose ni imwe mu marembo yumvikanye wera ufite affaire n'amarembo y'uburyo bwinshi ukwiye gusaba Imana muri za mpano icyenda hari impano yitwa le discernement des esprits urubanura imyuka Abakorinto 1:12-11 ngo utabimenye Satani azazana seduction nyuma gufate wisange uri mu kamashu Satani akubohe Mani shimwe nabonye akazi nari nabisengeye
ntabwo usabye Imana discernment uragiye no matwi yose hanyuma kumbe muri ako kazi ahishwemo kabutindi kuko nta discernment wagize agakiza uragataye niyo mpamvu yo kumenya impamvu Imana yavuze irembo y'ababisha Yesu yakaza akavuga ama amarembo ikuzimu toutes les activités démoniaques qui se déferlent contre l'église ibintu byose bya demoni mu nzira zose bakora mu gihe gukora gutera itorero ayo ni amarembo ntabwo dukwiye gusinzira kuko dufite affaire n'amarembo menshi ngo n'uburiganya bwinshi bwa mubiri ko bivuga amen uburiganya bwinshi bwa mubi afite amayeri menshi amen ibi ari kirundi ifite ijambo rikaze amangetengete ngo niwo muzashobora kunesha amangetengete yaba mugwanizi mwanzi amangetengete ni ukuvuga les ruses du diable uburi buriganya somereye aba Efeso 6 umurongo wa 10:11 mumve ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani wala akoze neti mukundwa niyo jambo uburiganya nyumva ko dufite afiri n'umuriganya none se umuriganya nu nutaba amaso nta kuriganya se Satani ni umuriganya kuko afite amarembo menshi akoresha na irembo niritakunda aza kingura irindi kugezaho azashobora kugera kucyo ashaka nyumva Yesu yavuze ngo Paul yavuze ngo ibyo mubere mu maso Abefeso 6:18 asoza intwaro z'Imana bamase umusengere mu mwuka amen haleluya mukura amasengesho y'uburyo bwinshi bose ukandi yumubere maso kubera ko uwo turwana nawe afite uburiganya bwinshi les ruses du diable de vos schemes les ruses du diable ntabwo azakureka tranquille erega uzamukira ruko wavuye muri isi igihe cyose uri muri isi uvuga kuri wa Yesu azagerageza ayo marembo yose arebe ko yakwigarurira uriya muntu mu bukene bw'iby'isi sinamushoboye reka rero mushumurireho ubukire yabishobora cyangwa ntabishobora ewi ibintu byo mu isi mubona Satani afite ubushobozi nawe none se yambwiye Yesu ngo numfukamira ndabiguha niba we mu bukene bw'iby'isi ntabwo wigeze utezuka ugakiza kawe ushobora gukora noneho mu by'isi ukabigira nimumva yuko nibyo tugenda dutekereza biriya bintu birabimenya nimba ugenda urimina muri wowe ibintu bibi kirabimenya vuga ngo ibitekerezo mu isi y'umwuka biragaragara nyuma biravuga ngo dore ibyo mukwiye kwibaza Abafilipi 4:8 ngo dore ibikwiye kuba mu bitekerezo byanyu amasaha 28:28 bisigaye bene data ibyo kuri byose ibyo kubahwa byose ibyo gukiranuka byose ibiboneye byose iby'igikundiro byose n'ibishimwa byose nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe abari byo mwibwira amen mubise kubera iki uko Imana irabizi ngo ibyo nibyo birinda
umuntu wawe imbe w'imbere ibyo birinda umuntu w'imbere kuko satani muri ibyo nta mwanya afite ibyo ni iby'ubwami bw'Imana satani ntashobora kubyegera ariko nimba hari ibindi biba muri wowe bitandukanye n'ibi abadayimoni ntabwo uzabakira nutekereza iby'urwango batekereza ibyo kwisuzugura batekereza ibibi batekereza ibintu bidahesha Imana icyubahiro uba wiri uri kururira abadayimoni isi y'umwijima iravuga ngo ndahari ndaje kuko wakururisha ibyabo ibi ntabwo ari ibyabo ibi ni iby'ubwami bw'Imana Imana ihabwa icyubahiro niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo nurakara izuba ntirizarenge ukirakaye kubera iki kuko waba ukinguriye urugi abadayimoni rero itorero rya Kristo ryubatswe ku rutare rwitwa Yesu Kristo kandi icyubatswe kuri we amarembo y'ikuzimu ntabwo azagishobora niyo mpamvu itorero ntabwo rizaneshwa rizarangiriza mu bwiza ahubwo abagenda barivamo nibo bagowe kuko ryo rifite future yanditswe itorero ritaravuka bituri itorero ryaranditswe amateka y'itorero yaranditswe destiny y'itorero yarateganijwe ahirwa abantu baguma muri ryo bigeza kwihe herezo manishi kuko nimba biriya myuka imenya iby'umuntu ni gute Imana yaremye imyuka yose ishobora kumenya ibyawe ibyo nibyo rero bituma nizera kandi buri munsi nubwo hari ibibazo by'ababindeba bimwe binakomeye ariko ntabwo bimpungabanya ubwo ndavuga nti naranazi ibibizi njye nkora ibyo nshoboye njyewe ndika Petrosi ibibazo rero biza biri mu rwego rwa Petra ikibazo turashaka kujya kurwana n'ibya Petra kandi tube turitwa kwa Petrosi turutubuye ukajya gushaka kwikorera iby'uruta iby'urutare rekera rutare amen ibijyanye na rutare iby'umuntu wewe ubikemure ariko ibya rutare birekere rutare Imana ihabwa icyubahiro haleluya amen ikamba urugero wenda uri pratique urugero rufatika wowe uhembwa 100,000 okay havutse ikibazo cy'ibiro cya 5,000,000 ni cyawe umva ari cyawe ni cyane wowe uri umukristo uhembwa 100,000 ku kwezi none havutse ikibazo mu buzima bwawe cyangwa mu rugo rwawe cya 5,000,000 birashoboka ukarwara indwara cyangwa ukarwaza bati iyi ndwara ntabwo tuyivura hano ni ugusaba transfer ukazagenda kwivuza mu Bubiligi baba ari ibintu byose bizajyana n'amadolari 5,000 kandi wowe uhembwa 100,000 none nzaje kubaza ni ikibazo cyawe umugogo rwawe uwizera rero amenya ko nimba Imana yemeye ko icyo kibazo kiba ni cyayo ariko ikibazo twebwe tujya kurwana nacyo nyuma bigatunanira tugashoberwa aza duta umutwe noneho tugata urabona ngo turi ubwoko bw'Imana turi ubwoko bw'Imana ukomeze ubwoko bwatoranye kuko ituririmba ndushye mu bikorwa none ugatangira guta ubwoko uri mu bwoko bw'Imana none ugiye kwikorera ibibazo biremereye kandi Yesu niwe kubyikorera none ugatangira guta ubwoko bivuga iki ugatangira rero
usuzugurisha imana bivise utangira kubaho umupagani atigize amenya namba Yesu Kristo ngo tubwoko se kuko ari mu bwoko bw'Imana utangiye kwitara nguko kwa papa kuko imbere imana aramukabiri ari ubwoko bw'Imana ari nubwo kwa papa wapagani kandi buri bwoko ufite ibyabwo ayamukuye mu isi siyo Imana ireba abapagani cyangwa abana ba bayo ari bo bavutse ubwa kabiri ko kwizera Yesu Kristo ibyo ngo la ligne qui divise l'humanité c'est la foi en Christ ngo igitandukanya abatuye ku isi no kwizera Yesu uyi aho ni hubiri abizera Yesu natamwizera ntabindi ibindi nibyacu muri isi amadini amoko yo mu isi biki ariko no kwizera niko imana ari niyo murongo imana yajugunye mu isi rwande rumwe abizera Yesu rwande batizera Yesu ibindi nibyanyu byamoko nibiki byose nibyanyu byo bajyumvise amen haleluya byamoko byuruhu umuzungu mwirabura umushinwa byo nibyacu uko mu isi y'umwuka nta bashinwa babaho n'abirabura mu isi y'umwuka abaho gusa abanyabyaha nabakiranutse niba munavuze rero batangira rero kwitwara nk'abapagani kubera kutamenye ko buri kintu cyose gishikira umwana w'Imana Imana iba ikizi bitarabaho none rero hari ibyayo wowe birasabwa ko wizera ugasenga amen uzajya uhangana n'ibyawe ariko itari ibyawe birekera Imana ubwo nayo ifite ibyayo manishi igomba bazi ikibazo ese uriya murimo wo gushaka imigati itanu n'amafi abiri wari umurimo w'umwami cyangwa wa Petero mubaze ninde se yagaburiye bariya bantu abagabo bitanu udashyizemo abagore n'abana bibigiranije byose nk'ibihumbi makumyabiri ninde wabagaburiye oyise ese umwami niwe yazanye imigati itanu n'amafi abiri ni ba Petero ni muri bo amen oyise ese twa tuvuta na kagafu wa mufakazi w'iserepta n'Imana yabizanye niwe wabizanye ninde se wabitubegezaho amafa arangira bicyuzuye witeka twatuvuta twatumye wa mugore bashaka kumutwara abana amen abo umugabo yari afitiye umwenda w'umwana w'abantuzi twatuvuta ninde watwujuje biriya bikoresho byose yatiye mu baturanyi utuvuta n'Imana yatuzanye uvuga ngo hari ibyacu hari ibyayo weke badufite rero byose urabi turabyikorera hanyuma tukavunika hanyuma tukafrustre hanyuma tukakwibaza ngo Imana ngo ntabwo inyumva ntabwo ikora wowe wagiye kuvanga amadosiye hari amadosiye yayo n'amadosiye yawe uzajya urekera amadosiye yayo ayayo wowe ufite ayawe kandi udosiye twawe ni duto cyane amadosiye akoma akomeye n'ay'Imana ese mwabyumvise amen uko uwo muntu ayemba ibihumbi ijana hanyuma akavuka mu muryango we ikibazo cya miliyoni eshanu z'amanyarwanda murumva ko ntabwo biri mu bushobozi bwe none arakora iki arazi Yesu arakora iki akwiye kumenya ko amen icyo kibazo ntabwo ari iki ibibazo ni cy'umwami kuko yavuze ngo ntimuzageragezwa birenze uko mushobora kwihangana ngo abamwe nibagerageza azabakira none se icyo kibazo ntiyakibonye ibibazo rero ntabwo twizera ntabwo tunasobanukiwe uko turwana intambara ibibazo bikomeye cyane
umukristo akikubimenya rero akamenya ko amarembo y'ikuzimu Yesu avuga ngo ntabwo azashobora itorero rye kandi itorero rye ni wowe nanjye umenya ko ni uburyo bwinshi bwa Satani n'ingabo ze bwo gukora yataka itorero imbaraga zirwanisha si zacu n'iz'umwami ariko iri sezerano rero ni ryacu kubera ko twebwe turi umubiri wa Kristo umwese n'ingingo z'uwo mubiri Kristo akaba umutwe ibishikira rero biba bishaka we yabwiye iki Sawuli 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 undenganyiriza iki Sawuli ntawe yigeze abona Yesu ngo barwane yaragiye guhiga abakristo ariko Yesu yavuga ngo Sawuli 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 undenganyiriza iki Saul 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 uko mu persecute tu uko uran persecuta Yesu yavuga ngo Sawuli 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 kwa nini unaniuzi donc Yesu ntabwo Sawuli yamubonye guje ngo rero bararwana ariko Yesu yavuze ngo ibyo rarakora ni wa rabikorera bivuhikire bwa ngo twebwe abakristo twimenye aho turi ikiza kudushaka twebwe niwe itandika hagati ariko se turabizi ayituzi n'ejo dufite idini gusa yo gusenga ku cyumweru niki ariko ntabwo tumenya icyo ari cyo agakiza kaguhindura iki kagugize nde amen ubayende ubayiki gakora gute rero tufate minota itanu rero turareba ijya jambo nyamukuru ariyo rubatseho insinzi y'itorero ngo kuri urwo rutare nzubakaho marembo nzubakaho itorero ryanjye amarembo y'ikuzimu naza azarishobora uyu munsi hari amarembo menshi y'imanifesta hariho uburyo bwinshi bw'abadayimoni gukora ko turi mu gihe cya nyuma birasa ko itorero risubira kuri iri jambo ese itorero rya Kristo ryahamagariwe kubaka kuki Kristo umwana w'Imana nzima niwe rutare itorero ryubatsweho nigo rutare kwizera ko umukristo ukwiye kuba kubatseho kandi ngo amarembo y'ikuzimu ntashobora kunyeganyiza Yesu Kristo arageze ko tuva rero mu myizerere y'amateori n'ibintu byamuvuma gusa umuntu wese ku giti cye akisuzuma akamenya wizeye nde kwizera ko kuhagaze kuki ese ubuzima bwawe bwa buri munsi ubayeho gute koram deo ese niyo iranga ubuzima bwawe ese ubayeho koram deo byo ni ibintu ukwiye kwibaza amen kugira ngo ibihe turimo ntuzatwarwe n'uruzi rw'abadayimoni rero rurasukwa rugenda rutwara benshi cyane kwizera ko ukaba baleye ibyo kwizera bigatwarwa nk'amazi ya ruhurura bagasigara bahagaze gusa bafite izina ryo kuba bazima ariko barapfuye mu mitima yabo nta kintu kigihari benshi rero mu matorero ku isi niko bimeze basigaranye izina ariko imbere nta kintu kigihari Satani nta resistance ashobora kubona muri bo ibyo ni ibintu rero tukwiye kumenya kugira ngo twubake gihe natangira ijambo ritwa koram deo vivre sa vie coram deo living your life coram deo kubaho mu buzima ko ku imbere y'Imana pan imbere y'abantu gusa imbere y'Imana icyo nicyo kintu uyu munsi kibuze abantu babuze coram deo bafite apparence gusa kwiyerekana ko basenga ko bajya matorero ariko imbere y'Imana nta buzima bafite nta kintu cyubakika nta mbaraga bashobora kubona kwisigenda niko bagenda imbaraga aho isi zishakira niho bajya kuzishaka nabo
rero nicyo kibazo rero gihari adufate minota 5 muratekereze kuri iyo jambo ese uri mu itoro rya Kristo yego yuwase kuri kuki urutare utare ninde Yesu Kristo mu marembo y'ikuzimu bene uwo muntu bene iyo torero ntabwo azabashobora bene abo bantu azabashobora bene iyo torero ntazarishobora amen aya ni amagambo mazima kuri isaha amarembo y'ikuzimu ntabwo azashobora itorero rihagaze kuri Yesu Kristo amen haleluya mwebwe mwibaza ko ibi biraba ku isi ubu bibaza ko birura kugwa n'abantu gusa niko mwibaza ibi ryo biraba ku isi uno munsi mwibaza ko birura kugwa gusa n'abantu nous vivons une époque exceptionnelle de déferlement de puissances démoniaques jamais jamais vécu par l'église dans le passé. Rutra mubihe aho imbaraga zikuzimu zarahagurutse mu rwego rutigeze rubaho. Zikanyeganyiza ibihugu n'abatuye isi. Sisteme zisi zose zubakitse. Izo mbaraga zose ziranyeganyiza. Nyuma ubona n'ibintu utibazaga biba biraba ku isi. Kubera iki? Ngo ni imbaraga z'umwuka. Zo zirakora. La puissance de Satan est spirituelle. Yumuk. La puissance de Dieu est aussi spirituelle. Imbaragazi manazi. Nizungu? Nizungu. Et souli, n'a qu'on j'aime vous n'y comme vous couvrir. A gouné, vous avez un cuisse ou? Hein? Oui. Et moi, je suis un peu de mousse. L'imbaragazi, vous avez gagné. Na bintu nabi mwiza sikara biri unshakable. Yose bizaba shaken. Kwa imbaraga zose zirakora zirenza abantu. Amen. Murabona igiti iyo gifite imbuto. Noneho bagashaka ko imbuto zigwa. Nuko utajya hariya nimufite imbaraga ugize gutya. Rero isi nimba twaganya n'igiti. Arukuboko kuri kuri aki? Yes. Utaboneka. Biro bimenye. Amen. Tekereze kuri ija mu Matayo 16:18. Ubuzima bwawe wase kuri nde wase kuki?